Ukeneye kuko ubwo nzabibomora ifaranga rikada yarabuze. Hari umuntu nakuko wawe ngo mutenya mukuraho umuto. Hafi aha ngaha ngeze muri santere, none nabaga mu byaruguriye, none ndi gucaka inzu hano muri ibi bice hafi hano, nimba mwandagiye ushaka kugura cyane ukodesha. Urabona ngiye mfite amafaranga yo kugura, ariko nyine iyo yaba imeze neza ahantu nari ndi nta mutekano, nshaka ahantu nyine. Mwana amafaranga uyafite? None se wowe ukumbaza amafaranga ndayafite, amafaranga ndayafite se aya amafaranga y'iki? Ya amafaranga afite naho gukodesha inzu, ahubwo wowe nimba hari aho iri ndakubaza. Ibyo bintu ugira ni ibiki? Wumva ko komisiyoneri dutunzwe n'iki? Shabyihuse. Ese mwana 25 urayafite? 25 y'iki se? Nese ubona dutunzwe n'umwuka? Iyo nzu ndabanyiguza ariko. Oyegora. Mwana reka nkubwire. Upesa yanjye tuvugane vuba byo kugupesa, urapeswa humura 25. Ipesa yanjye mugeza kuri nyine. Nyine njyewe na Pere ni inshuti yanjye, nta kibazo, murabana neza nta kibazo. Ubu afite inzu nziza y'agahebuzo. Iyo nzu we umutekano ni wose, nta kintu wayikinga. Iri hafi hano, yaba hafi. Aho tugende hose. Ndabona munameze neza. Nta kibazo cyabo rwose. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. Iriya nzu uriyo ariko ndagira ngo gukodesha. Yana shayi mwitwa neza mu bana mu mahoro nta kibazo. Mwitwa neza z'ubu urabona ari muzi mwana wo utagiye ikibazo. Urabona ikibazo byenda nta kibazo. Nese Landlord biki? Umva ariko tuvugane. Ariko twe turaye twubaka muze muzisuragura inzu zacu za wambabaye wenda umunsi umwe. Bira mu rugo kwa gushaka dogo. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Kiragarutse kandi ubu ngubu none aha ngaha. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Agusha bite byashakaga. Yego. Murayimuza no kudukubitira mu nzu twiyubakiye zituvunye. Ni wowe Landlord bari bambwiye muno ngo harimo inzu ikodeshwa. Ikodeshwa. Ubu se ufite amafaranga yo kwishyura inzu ushaka do? Mbese nje gukodesha inzu nta mafaranga mfite yo kwishyura. Oh shit! Oh shit! Ni wowe Landlord. Ubu ngubu. Niba ari wowe Landlord nyereka inzu vuba vuba. Mwereka inzu? Ni ukurangira hano ngaha nshaka do. Uragenzwa n'iki mu nzu iwanjye? Uragenzwa n'iki mu nzu iwanjye hano? Nje gukodesha ariko wambwira nimba harimo inzu ukayinyereka. Cya yaba ntayirimo nkakomeza nkabeshya. Ese icyo utumva ni iki? Nacyo ni karibu. Iki kizabona amafaranga yo kwishyura inzu nyaboneka. Nyine wowe nyereka inzu. Ariko si ubundi kugira ubugambo bwinshi uri Landlord urinde. Utangiye kumva ashaka ukigera mu nzu iwanjye mwereka ibintu nikorera. You think say they wise. Wowe ese ubu tuzashobokana shaka do? Tuzashobokana nyine. Nese kubana nawe no kukwikorera. Uretse gato manze nkubwire, igipangu cyakigira amategeko akigenga. Uri kumva? Nyamuneka ujya no gufunga ugifunga ibyo gufunga hari hasi. Igipangu cyanjye kigira amategeko akigenga. Ayo mategeko ni ayahe vuba ngo uzashobora gushaka do? Kandi nabyo ntuzapfa n'umupangayi wa kare. Ubwo se kare mwapfuye iki? Gihe hari ikintu ntibaza. Ubundi aha icya mbere cyo uretse gato maze nkubwire. Ntabwo wemerewe kuzana muri ngumu umukobwa, ntumuzana se ntabwo nanahakodesheje. Wakodesha se n'ukwagura. Musabe mu gipangu cyanjye nkwereke. Nasohokamo. Okay, abakobwa bo rabemereye. Ikindi kintu tugiye guhuriraho ni iki ngiki. Mpurira ku kinawe nuko kukira amafaranga nkaba mu nzu. Ugomba guteka nkarya. Nta kibazo ibyo bikuraniye. Nta kibazo, inzu ndayikodesha ndagukata nzajya nteka ibyo. Ariko mwakambabaza mwatubonyemo ibigori. Mbo inzu kari 80,000 icyumba kimwe. Ndaguha 40. 40? Ako sha Ntushaka kujya unungwa se? Mbere yuko utuzuye ushaka kuza amafaranga ugiye kumpemba sha. Manzi unyereke inzu. Manzi unyereke inzu ibindi tubivugane wanyeretse inzu. Ubundi ugucisha nawe. Ikibazo cy'abapanga mutagira amafaranga ni iki nacyo ni ikibazo. By the way, niko sha Kankomeze njye gushaka. Uretse gato. Kankomeze njye. Twemeranyije ko icyo kujya uteka nkarya. Kugukata wabyemeye? Kugukata wabyemeye? Byumvikana umushahara se amafaranga uzajya umpa ku kwezi. Sawa rero wari wabona mpasha. 80,000 inzu yanjye. Inzu yanjye 80,000. Ukishyura basi 77,500. Ni wowe ndishyura nzajya ntahamana. Wari wanyereka. Sohokera mu gipangu. Wari wanyereka. Ngasohokera mu gipangu. Nagisohoka. Tumaze tuvugane nyabone kuri kwirukanka uri kwirukanswa n'iki? Niko. Hajya bamwe ngufite ibihumbi bingahe shaka do? Nta amafaranga ntarabona. Nyereka inzu muhereke umubwire amafaranga. Ufite 40,000? Ngene mwereke inzu ushaka do. Iriya ni inyuma kandi niyo ntoya ubonye yo muri kino gipangu iwanjye. Ngene mwereke inzu ushaka do. Muri ko n'ibyana cyangwa uranye uje mu mwereke inzu. Doresha uri inzu ngishaka do. Yesu! Iyi nzu ni bwoko ki? Ninde nzu zimeze? Wowe inzu zanjye ni nziza nyaboneka. Uzaziberemo. Ubwo we nawe uragiye. Reka nkubwire. Basi wari ku 40,000? Ni 40 kuma. Ntacyo ushaka. Ntacyo ku 40 ukureho 500 naribe. Nanjye ku mafaranga ntabwo. Nje ntabwo naguha 25 byinshi. Wetin be this? Jesus. Ubundi inzu ni ndowa. Ntabwo wikemo nanga ashaka do. Niko. Umuntu yubaka inzu ze zimuvunye muze muzikinire basha. Wagiye muri iyi wowe ukampahura ubundi urara. Mbamo se konsha inzu mbamo. Ariko narayiguha 300,000 nayiguha nari. 300 burasa nkorera mu nzu 500. I don't want peace. Ugiye kuntukira iwanjye muri make. Inzu cyangwa njye n'igenge. Iyi sinariho. Mfite inzu nyinshi humura ariko ntacyo twana kumvikana izindi mfite zo ziri hejuru y'iyi ngiyi. Ahubwo hejuru ntabwo urishyura. Ni ntabwo wayishimye urishyura. Uranyishyurira. You think say they wise? Urajya kunyereka iki kiraro. Ubundi iki gipangu kirimo umutekano. Umutekano oya wowe ibintu byawe wagishyura umutekano. Nje nyereka iki cyangwa ushaka kugenda izi zawe umukiriya nanjye ugura yabye mu kirenda gaspina.